ikiganiro ubutumwa bw'abarayiki. Urashaka gusobanukirwa n'ubutumwa bw'abarayiki? Urifuza kumenya abanyarwanda babaye abahamya b'imena mu kwemera? Ugamije gusobanukirwa n'ubutumwa bw'abarayiki mu miryango remezo cyangwa se imyegeza butumwa rikorerwa mu miryango ya Kiliziya Gatolika no mu matsinda y'abarayiki? Kuri iki kiganiro ubutumwa bw'abarayiki, ikiganiro mutegurirwa n'inama yashyizweho n'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki, mukakigezwaho na Radio Maria Rwanda. Chuti za Radio Maria Rwanda by'umwihariko abakunda ikiganiro ubutumwa bw'abarayiki turabasuhuje. Mu kiganiro cyacu giheruka twari muri paruwasi yitiriwe Mutagatifu Andereya ya Gitarama muri diyosezi ya Kabgayi. Twaganiriye na Padiri Anatoli Niyitanga, Padiri mukuru wayo, maze dusangiza amateka ya paruwasi yabo ndetse n'uko ihagaze mu mwiyogeza butumwa. Kimwe mu bikorwa iyi paruwasi ishyize imbere muri iyi minsi ni imirimo yo kwagura kiliziya yatangijwe mu minsi ishize nk'uko padiri yabigarutseho. Nk'uko twabibasezeranyije ubushize mu kiganiro cya none, turaganira na komisiyo y'abarayiki muri iyo paruwasi batubwira aho bageze muri urwo rugendo. Ndi Ernest Karinganire, mbahaye ikaze. Amazina yanjye nitwa Mukamusana Maria Clarisse, nkaba nkuriye komisiyo y'ubutumwa bw'abarayiki mu rwego rwa paruwasi. Yego, ubwo mukuriye komisiyo y'ubutumwa bw'abarayiki rero ndagira ngo mbabaze ubundi iyo komisiyo hari padiri ushinzwe paruwasi n'abamwungirije, iyo komisiyo yo ibishinzwe iki? Iyo komisiyo y'ubutumwa bw'abarayiki ishinzwe iyogeza butumwa nayo mu rwego rwa paruwasi, kuko padiri wenyine ntago yakwihaza. Padiri akenshi aba ari umwe cyangwa ari babiri, ariko abakristo turi benshi. Niyo mpamvu rero iyo komisiyo nayo iza igafatikanya n'inyigisho padiri yatanga, ariko nayo ikajya mu yogeza butumwa bw'abarayiki ikamanuka ikagera hasi ndetse no mu miryango remezo. Ibikorwa by'iyogeza butumwa se abarayiki bakora bitangirira ku ruhe rwego? Ni padiri ubatuma? Ni mwebwe mwicara mukavuga ngo abarayiki dukwiye gukora ibi ngibi, cyangwa n'umurayiki iwe mu rugo ashobora kuvuga ngo ngiye gukora ububyutse kwa muturanyi, ngiye kwigisha kwa kanaka, mubigenza gute? Ubutumwa bwa kiliziya ni ubutumwa duhabwa muri rusange twese buri yubatijwe ukomejwe ubuhawe ingabire yo kwamamaza Yesu Kristo mu bantu. Ubwo butumwa rero burabanza bugahera mu ngo aho dutuye, mu baturanyi bawe, mu muryango remezo ubarizwamo, kuko buriya hari icyo namenya aho ntuye padiri atarakimenya. Kugira ngo nkumire kitaba kibi cyangwa kikaba kinini, nshobora kujyayo nkigisha nagombye kubanza guca kuri paruwasi, yenda navayo padiri nkamugezaho uko byagenze. Ariko hari icyo nakumira atari uko padiri antumye, njyewe nshobora kugenda nk'umukristu wabatijwe wanakomejwe, byongeye umurayiki ngasanga abarayiki bagenzi banjye tukagira ibyo dukemura. Murabizi muri iyi minsi umuryango nyarwanda ufite ibibazo by'amakimbirane. Ntabwo ari padiri uzava kuri paruwasi ngo atange uko tujya gukemura amakimbirane mu baturanyi bacu. Twebwe nk'abakristu tuziranye, tunamenyeranye, turegerana, tukagira ibyo tuganiraho, kandi hari byinshi bihakemukira bitagombye kuzamuka mu rwego rwa paruwasi. Gusa icyo umurayiki akora, ntabwo atanga ubutumwa bunyuranye n'imyemerere cyangwa imyigishirize ya Kiliziya Gatolika. Yego, agomba kugendera mu murongo wa Kiliziya n'ibyemezo wenda bya paruwasi. Yego, reka namwe rero mutwibwire. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Witonde Boniface. Nanjye nkaba ndi umwanditsi muri komisiyo y'abarayiki. Mfite n'indi mirimo nshinzwe muri paruwasi. Ndi Vice Perezida wa Santarari ya Biti. Ndetse no muri iyi minsi iki gikorwa turimo cyo kuvugurura kiliziya, ni mu makomisiyo yo ubukangurambaga ndetse na komisiyo ya tekiniki. Hanyuma muri paruwasi hano ni mu mujyi, hari abantu benshi, bigenda bite kugira ngo umuntu aze muri izo nshingano nk'uko maze kuzitubwira? Ntabwo abantu bose bazirimo, ese niho byiyumvamo ukaza kubisaba? Ni padiri uvuga turiya muntu mbona yadufasha, ni bagenzi bawe bagutunga agatoki? Bigenda bite kugira ngo umurayiki aze mu iyo mirimo, kuko ubundi wumva igamije gufasha imibereho myiza ya buri munsi ya paruwasi?
Jewe ndi vugaho ku giti cyanjye kuva kera nkiri urubyiruko ubundi mukuru kuko mfite imyaka 47. Kuva kera nkiri urubyiruko natangiye niyumvamo gukunda Kiliziya ndetse no kugendera mu murongo wayo. Nakundaga gusenga, nkahabwa amasakramenti uko bikwiye, ndetse natangiye kuba umuyobozi muri Kiliziya Gatolika ndi urubyiruko nyine bwo nkajya ku rwego rwa santrale. Ntago nagiye munsi yo kuba vice perezida wenda wa santrale. Rero kuva kera nabigiyemo, ndetse ntago nabanje gutura mu mujyi, nari ntuye mu cyaro muri paruwasi ya Kibangu. Icyo gihe nari mfitemo imirimo muri santrale, hanyuma aho nimukinje mu mujyi kubera nyine uburyo bwo gushakisha imibereho isanzwe ya muntu. Numvise ko iyo yanyota nari mfite kuva kera na kare nyifite yo gukomeza gukorera Kiliziya. None igihe cyagera wenda cy'amatora, abakristo bakambonamo nk'umuntu ushobora kubayobora, noneho bakampa inshingano. Urumva ko watangiye kwitangira Kiliziya ukiri mutoya, imyaka ni myinshi, hari ibyo wabonye, hari n'ibyuzi. Birashoboka ko nka padiri yavuga ati uretse ko ubyiyumvamo ugatangira urimo bahereza ukajya muri korali akazakubona ko uri umuntu koko ufite ubwo bushake wenda bakanagutora, biranashoboka ko padiri yakwifata agashaka umuntu akamubwira ati wowe ngwino dufashe ibimbono bishoboye, cyangwa ni ugutegereza ko abakristo bagenzi aribo bakubonamo ubushobozi bakazabigutorera? Murakoze. Ibyo bintu byose birashoboka kuko yaba padiri aba akubona n'abakristo nabo bakubona, ariko biba byiza cyane iyo abakristo aribo bakwibonyemo umuntu ushobora kuba wabayobora, noneho biciye mu nzira y'amatora ukaba watorerwa umwanya runaka ugakora inshingano za z'umurayiki muri paruwase cyangwa se muri santrale gutyo gutyo. Nitwa Hakizimana Pascal, nkaba ndi vice perezida muri komisiyo ishinzwe ubutumwa bw'abareke hano muri paruwase yacu Gitarama, ndetse hari na Karene imbere vice perezida ka Ruvumera kabarwa muri santrale yacu Gitarama. Komisiyo y'abarayiki muri paruwasi navuga ko kuva nagera muri paruwasi muri 2008 yarasanze ikora, akurumva ko paruwasi nde kuva yajyaho n'amakomisiyo yuko yagiye asimburana byagiye biterwa n'uko Kiliziya yagiye ibona ko ari ngombwa ko hari amakomisiyo yajyaho, ubwo nayo ndumva yahise itangira kuva paruwasi yajyaho. Yego, reka tugaruke ku gikorwa murimo cyo kwagura Kiliziya ya paruwase ya Saint André Gitarama. Mukigiramo uruhe ruhare mu by'ukuri abarayiki, mukigiramo uruhe ruhare mwebwe by'umwihariko muri komisiyo, mufashe iki abandi kugira ngo iyi mirimo ikunde ikorwe neza kandi vuba? Uruhare runini akenshi ni urw'abakristo, ni urw'abarayiki kuko igikorwa ni igikorwa gisaba nyine amafaranga. Kandi amafaranga atangwa n'abakristo. Abakristo rero nibo uruhare runini, ni urwabo, ni urwacu, nitwe tugira urwo ruhare rwo kubishishikariza abakristo ba paruwasi binyuze mu makomisiyo ariho, kuko ariho komisiyo yo kuvugura, ariho komisiyo ishinzwe gusansibiriza abakristo, hakaba rero no guhuriza hamwe ibyo byavuyemo byose usanga bikorwa natwe abakristo biri paruwasi. Mufite indi mirimo mukora ibatunze kubera yuko ntago ubutumwa bwa paruwase aribwo batunze, muri abantu bakuru, muri ababyeyi biragaragara. Ese umwanya mubona umwanya uhagije wo kujya nk'ubwo butumwa, cyangwa ni kwa kundi uvuga uti nyuma nkitse imirimo kanya gato runaka mubigenza gute? Uruhare rw'abarayiki no gukunda Kiliziya cyangwa se kuyikorera ni ibintu biza mu muntu akiri mutoya. Noneho inshingano tugenda duhabwa kenshi nk'uko umuvandimwe yaramaze kubivuga, dutorwa n'abandi bakristo. Iyo bamaze kugutorera rero uwo murimo, wumva ko nawe bagutora babona ko uzabishobora, kandi nawe ukagiramo uruhare rwo kuzawukora kuko ukawusohoza neza. Niyo mpamvu rero igikorwa cyacu cyo kuvugura Kiliziya cyangwa se
bisa nuko turimo kubikora izo nshingano wumva zikurimo ukumva ko igihe cyose bibaye ngombwa ko uboneka gufatanya n'abandi bakristo kugira ngo cya gikorwa tugikore neza kandi gitanga umusaruro ntabwo ariko wa gufata wa mwanya ngo wimfausa cyangwa se ntiwakoze ahubwo ni wa mwanya ko kuba hari ikiriziya kubera rwa rukundo wiyumvamo no kumva ko ugomba kurangiza za nshingano zo kuba uri kumwe n'abandi muri bwa butumwa bwo kwibukira kiriziya rero ntabwo ari wa mwanya tuba tutabonetse cyangwa se wa mwanya w'imfabusa hagati aho ngaho nuko ibikorwa byose dukora usanga ari igikorwa dukora tugishishikariye kandi tukagikora muri wa mwanya ukwiye ariko nanone atari wa mwanya wo kuvuga ngo urugo rwanjye ruhaza gusenyuka oya ni igikorwa dukora tumva bishaka kandi tukagikorera igihe murakoze nanjye nitwa Karamagyaro Yizi nkaba ndi umukristu wa paruwasi ya Mutagatifu Andereya nkaba ndi umuyobozi w'akarere wungirije hano muri santarari ya Ruri nkaba nshinzwe na su komisiyo tekinike yo kuvugurura kiriziya ubwo nkaba ndi umwe muri komite nyobozi ishinzwe kuvugurura kiriziya hano kuri paruwasi ya Mutagatifu Andereya y'Igitarama yego birumvikana kuvugura paruwase birasaba mikoro nkuko twakomeje kugenda tubivuga turya ngo tubwire muri rusange ndi umukristo ndi mu muryango remezo ntanze amafaranga bigenda bite kujya kuva ku mukristo kugira ngo amafaranga agere ku nyubako aca muzihenzira urabona ni mu muryango remezo byose ni mu muryango remezo niho bihera noneho mu muryango remezo bakicara bamara kwicara abantu bagize umuryango remezo buri wese akavuga uruhare rwe bikurikije ubushobozi afite mu babyumva cyane cyane yuko kuko hari abantu baba babyumva noneho ayo mafaranga akajyanwa kuri konti y'inyubako dufite konti muri rimu tukagira konti muri beka tukagira namo mupeye byose by'inyubako ya paruwasi ya Mutagatifu Andereya noneho ubwo ngubwo abashinzwe gukurikirana imirimo ubwo hakabaho na su komisiyo ishinzwe kureba uko amafaranga su komisiyo ya finance ishinzwe kureba uko amafaranga yageze kuri nuza kuri ku makonte ariko noneho borudero y'umuntu amaze kuverisa amafaranga ayisubiza mu muryango remezo bagatanga amaraporo mu turere noneho turere natwe tugatanga raporo muri komisiyo ya ishinzwe ivugurura ya finance noneho tukakomeza n'ijyanye na mobilisation mbese gushishikaza bakabimenya noneho bakajya bagenda bareba ati iki cyumweru iyo twakoze inama kuri konti hari amafaranga na gutya na gutya ariko uko bigenda bizamuka kubera intego tuba twarihaye ko twatangiye kuvugura iyi paruwase dufite amafaranga agera muri miliyoni 80 kuko abakirisitu bagenda babona amafaranga bagenda bashyiraho kuri konti ndetse yewe n'igishimishije n'abandi baciye aha ngaha nabo bagenda badufasha amafaranga bahagera bakabona kino gikorwa akabona ari igikorwa cyiza igikorwa cyakiriza ko buri mukirisitu agomba kwibona muri paruwase kandi akumva ko ari ubutumwa afite bakatugenera amafaranga noneho nayo tukayakoresha kuri iyi nyubako se inyubako ifite ingengo y'imaringana iki sarangira itwayangana iki bo iyi nyubako rero n'ukuvuga ngo iri mu mafase ni mu byiciro hari ikiciro cya mbere cyo kuvugura paruwase hari ikiciro cya kabiri cyo kubaka chapelle hari ikiciro cya kabiri cyo kubaka ibiro ni cya gatatu cyo kubaka ibiro hakaba n'ubwiherero hakaba ngo no gutunganya ubusitani na za namakorotire ya paruwasi ukumva ko iri mu byiciro bitanu ifite ingengo iri hejuru ya miliyoni hafi muri miliyoni 400 ariko umushinga mukuru nyamuni dufite ni iyi paruwasi kuko yo ifite ingengo ya miliyoni 200 hanyuma padiri mukuru yakomoje ku kintu kirebana n'abantu ntibindeba cyangwa se hakaba n'abandi bakururwa mwebwe mukora iki kugira ngo aho ngaho hasi mu muryango remezo mu baturanyi mufashe babandi cyangwa se mufashe paruwase mu bukangurambaga atari mu misa gusa atari igihe abantu bateranye mu byitwaramo umuti urabona igikorwa nk'iki ngiki ntabwo tuba tugomba guceceka nk'abakirisitu mu muryango remezo nkuko n'ubundi abantu ntabwo bashobora kwizera rimwe mu gikorwa ariko muri rusange ukurikije ubwitabire bw'imiryango remezo kw'imiryango remezo
n'imibereho y'imiryango remezo n'ibikorwa bateganya kino gikorwa cyo kuvugura paruwase no kuvanga mu muryango remezo ubu ngubu nicyo kiba kirimo kuganirwaho kuko biva mu miryango remezo bikaganirwaho no mu ngo ubona muri makeya ubona yuko abakirisitu bafite ubushake bwo kugira ngo kiliziya yacu ibe yabasha kuzura kandi buri wese yumva afite inyota n'ishyaka ryo kugira ngo agire icyo yakora kuri iyi nyubako. Hari uburyo twagiye tubona abantu bamwe bagiye bakoresha cyane cyane bakagira abantu bagenda bazenguruka basaba inkunga zo gufasha abakene ndetse rimwe na rimwe hakaza n'ababyiyitirira bakaba bafata bakusanyiza inkunga ku nyungu zabo. Mwebwe mubigenza gute mu gihe mukeneye izi nkunga atari no mu iki gikorwa gusa mukeneye participation y'abarayiki atari no kubaka gusa mujya kwishyuza abantu mutegereza ko muhura baribwiriza bakajya kuri konti mubigenza gute? Ubusanzwe yenda atari no muri iki gikorwa cy'inyubako inkunga dukenera nk'iy'abarayiki akenshi itangwa mu kiliziya misa irasomwa hakaba witero risanzwe bikaba byaravuzwe mbere ko kuri iki cyumweru yenda hazakirwa inkunga igenewe ubutumwa bw'abarayiki abakristo bakayitanga ariko hakabaho na bwa buryo kuyitanga nanone mu miryango remezo kuko byose ari mu muryango remezo. Muryango remezo habari mikayi hari miryango remezo ifite n'uturesi ku buryo amafaranga yose utanze baguha akamenyetso kuko wayatanze ayo mafaranga akazava mu muryango remezo akazamuka akagera mu karere akagera kuri santrali akajya kuri paruwase akabikwa kuri konti. Bivuze rero ko abo babyiyitirira kugeza ubu muri paruwase yacu ya Gitarama ntabwo turagira kuko uburyo dufite ni uburyo buciye mu muryango remezo kandi nk'uko mubizi abantu bo mu muryango remezo ni abantu baba baziranye bagirana n'icyizere yewe n'iyo umubitsi wo mu muryango remezo yaba yibagiwe baramwibutsa ariko nta mafaranga yagombye kuba ari bugere ahantu ntagereyo cyangwa agira abandi bayiyitirira. Iyi nkunga rero yo kuvugurura kiliziya yo twahicishije mu buryo butandukanye buri gihe uko dushoje igitambo cya misa dufata umwanya wo kuvuga ku bijyanye n'inyubako. Ni ukuvuga ngo uburyo tuyatangamo buratandukanye hari uburyo bwo gucisha amafaranga kuri mobile money hari ukuyacisha ku makonte hari no kuyacisha mu gaseke buri cyumweru aya buri cyumweru aratangwa akabarwa uwo mwanya bagasohoka no mu misa batashye bazi amafaranga abonetse y'igikorwa cy'inyubako muri iyo misa bari barimo bivuze rero ko kugeza ubu ngubu ntabwo twari twatangiye gusaba amafaranga tujya mu rugo ku rundi cyangwa duca ku bikorwa ibi n'ibi turacyari mu gusansibiriza abantu tubikoresheje depriya utudepriya dutanga iki ariko inkunga igaca kuri konte cyangwa se igaca kuri momo cyangwa igaca mu ituro umuntu atanga mu kiliziya nyuma ya misa. Akenshi mu bikorwa nk'ibi ngibi no mu buzima busanzwe hari igihe urwego runaka rwa kiliziya urusaba abakirisitu kugira uruhare mu icyo gikorwa ugasanga abantu bavuga bati kiliziya irakize kuki basabiriza bakabyita n'iyo mvugo kuki basaba badusaba kandi tubona hanone muri diocese ya Kabgayi iyo utembere ibona inyubako ukabona padiri arayitambutse mu modoka mbese kubigaragara n'amaso n'abantu ni kiliziya yifashije mubibona mute cyangwa bivugaho iki kubavuga bati kuki padiri anatora arimo kudusaba amafaranga kandi tubona mu by'ukuri ku by'amaso tugaragariza paruwase Saint-André kize abantu nk'abo ngabo barahari bavuga ko paruwase kize cyangwa diocese bo nibyo koko ubukire diocese ifite cyangwa paruwase ni abakristo nta wundi mukiro nta wundi bukungu nta mabuye y'agaciro nta masambu ibyo ubukungu paruwasi cyangwa diocese ibikesha abakristo rero ibikorwa birahari ariko ibyo ngibyo bari ibikorwa wenda by'ubucuruzi cyangwa se byunguka ibyo bikorwa turabisobanukiwe niba ari amazu niba ari iki ibyo ni ibikorwa bikorwa ku makredi cyangwa ku myenda twarabisobanuriwe mu buryo buhagije ku buryo niba wenda diocese iri kubaka etaje hariya nta amafaranga aba yavuye muri banki ariko azagenda asubizwa buhoro buhoro donc diocese cyangwa paruwase ntabwo yakwicara hasi ngo irambye itagira ikintu ikora. Ibyo rero mu by'ukuri ntabwo ubu twahangara cyangwa se ngo tuvuge ngo ngaho paruwase gurisha inzu iri muri kredi
noneho twubake kiliziya tuvuguruye kiliziya cyangwa diyoseze ngaho ugurisha iriya nzu iri hariya noneho twubake kiliziya rero abakristo bakibyumva gutyo ngewe wamaze kubyumva ndabashishikariza ko babyumva gutya nk'uko nguko ngiye kubabwira ko kubaka kiliziya cyangwa se ibikorwa bya buri munsi bya kiliziya biba byiza cyangwa se bibaho ari uko abakristo babigizemo uruhare ngiye ku giti cyanjye numva ko ngomba twebwe abakristo tugomba kwiyubakira kiliziya ntawe dusiganyije tutarebye ngo bishinzwe diyoseze cyangwa se bishinzwe padiri cyangwa se bishinzwe undi wundi rero buhoro buhoro ariko abantu bagenda babyumva abakristo bagenda babyumva uko tugenda tubibashishikariza nabo bagenda baza buhoro buhoro babyumva. Icyo nabwira abakristo kumva ko abapadiri bakize akenshi usanga ari babandi wenda baza mu misa rimwe ku cyumweru ubundi bikarangiriraho, ariko uko tugenda twinjira mu nzego za kiliziya nibwo ugenda ubibona. Uko ugenda ugira uruhare muri kiliziya ugenda ubona ko kiliziya ari iy'abakristo koko atari ya padiri. Nabihera cyane nk'urugero wenda natanga nkinjira mu buyobozi bw'umuryango remezo ntangiye kuza mu nama no mu nama nkuru ya paruwasi iyo batanga raporo y'ibikorwa bya kiliziya koko nibwo ubona uruhare rwacu rw'abakristo mu buzima bwa paruwasi. Ba mukristo rero usanzwe uza mu misa yenda ku cyumweru akitahira abazi ko kiliziya ikize, ariko iyo uri umuyobozi ukaza mu nama nkuru ya paruwasi cyangwa se mu zindi nama tugenda duhuriramo nibwo ugenda ubona rwa ruhare rwacu rw'abakristo buri gihe ibyo dusabwa n'ibyo dukenera. Numva rero ko wenda abaterana kiza bava ko ikize ni babandi ubona ubukristo bwabo busa nk'aho bujegajega, kuko hari naho ubona umukristo atazi ko indabo zateguwe mu kiliziya zaguzwe nk'amafaranga. Hari ubona kiliziya hari umuriro waka akavuga ati wenda umuriro ntabwo wishyurwa wenda ntibaba babizi, ariko uko tugenda twegera kiliziya niko ugenda umenya icyo kiliziya ikeneye ukabona ko n'uruhare rwacu abakristo koko tuba tugomba kurutanga kugira ngo kiliziya ibeho. Iyo urebye mu mibereho ya kiliziya muri paruwase madiyosezi usanga hari abantu koko bafashe paruwase nk'iwabo, n'igihe agiye gutanga iyo nkunga akumva ko ari nk'uko wajya gukora isuku mu nzu yawe akumva ko ari iwabo. Hakaba n'abandi bumva ko ari abanyamahanga, ko igihe asabwa icyo kintu yumva ari kumugondoza ari nabo bavuga kumusabiriza. Mwebwe muzi wenda muhugukiwe mwagiye mu kiliziya ni iki muvuga kuri iyo relation, kuri iyo sano iri hagati ya kiliziya n'abakristo? Ese kiliziya isaba abakristo cyangwa abo bakristo ni wabo n'ubundi babaje gutanga? Umuntu nk'umwana ugiye gusaba ibiryo ahandi mu baturanyi atandukanye n'umwana ugiye iwabo mu rugo gufata ibyo kurya, ntabwo umwana asaba ibiryo iwabo, arabishyikira iyo bihari. Ndagira ngo mubwire gatoya buri wese iyo sano yakagombye kuba hagati y'abarayiki na kiliziya yabo. Buriya ikintu twumva ni inshingano, uri umukristo ugomba kumva kuri inshingano, ufite inshingano muri kiliziya ugomba kumenya ibikorwa by'iterambere bya paruwasi yawe ukomokamo, kuko n'ubundi aba ari ubutumwa. Kuba abapadiri bakize kubera badufite, iyo turi kumwe mu butumwa biradushimisha, kandi n'ibikorwa biteganywa muri paruwasi tuba tubizi, n'abatagerageza kubyumva tugenda tubegera nabo tukabafasha bakabasha kugera gute kugira ngo bazamuke kuri urwego bagire urwego rumwe rw'imyumvire bumve yuko iterambere rya kiliziya ari iterambere ry'umukirisitu. Yego.
aba barayiki ba Paruwase Saint-André Gitarama banagize ubutumwa bagenera bagenzi babo. Ubutumwa nubundi dufite hano muri Paruwase Mutagatifu Andereya ni ukumva ko buri mukristo uri ya akomejwe abahawe ubutumwa. Ubwo butumwa abahawe ni ukuvuga ngo nawe ndi bumuhane Kiliziya ibirimo kumutuma. Kandi tuzi ko Kiliziya ari ya Yezu. Ni ukuvuga ngo rero navuga ngo ni isomo rihoraho tuba dukomora kubo ubu ngubu n'urugero niba turi aha ngaha aha twicaye ni kuri Paruwase Mutagatifu Andereya kuvuga ngo bino bikorwa hari ababikoze. Ni ukuvuga natwe rero tubisanze tugomba kugira ibyo dukora noneho n'abandi kugira ngo bazaze barebereho. Kuvuga ngo n'ubwo butumwa njyewe natanga nk'abana bacu bahumva yuko umuntu niba ari kuri Paruwase akagira ikintu akora nabo mbese bikakomeza ryasomo nakubwira rihoraho ryabo dukomora nabo tugenda dusigira abadukomokaho. Ubutumwa natanga nk'uko Padiri yavuze yuko ikiza yatangiye mu mwaka w'1975 tugeze mu mwaka w'2023 urumva n'urugendo no mu myaka iri imbere hari abandi bazaba badusimbuye cyangwa se bazaba bari mu bindi bikorwa bya Kiliziya. Ubutumwa rero ni ugukomeza gukangurira abakristo b'i Paruwase ya Gitarama yuko turi mu rugendo kandi urugendo rwo kwibukira Kiliziya. Kubaka Kiliziya rero ni ukumva ko Kiliziya ari yacu atari ya Padiri gusa ahubwo twese tugafatanya ntagire usiganira n'undi kwibukira Kiliziya ahubwo twese tukajyanamo kugira ngo ibikorwa dukora abana bacu baturebereho nabo mu minsi iri imbere koko bazumve ko hari ababyeyi bahari icyo bakoze kugira ngo n'abazaze bari undi musanzu bongeraho kugira ngo Kiliziya yacu izakomeze kuba nziza. Murakoze. Yewe ubutumwa ndatanga ni bubiri buri mu buryo bubiri. Ubwa mbere ni ku bijyanye n'ubuzima bwa Paruwase. Mbere abakristu cyangwa se Paruwase zabeshwagaho na wenda n'inkunga ziturutse muri diyoseze cyangwa no hejuru nk'uko abakristu bakunze kujya babivuga, ariko kugeza kuri uyu munsi byarahindutse. Ubuzima bwa Paruwase, ubuzima bw'abapadiri, ubuzima bw'ubutumwa kugira ngo ubutumwa bugende neza ni igikorwa kigomba kugirwamo uruhare n'abakristu. Abakristu rero uyu munsi ndagira ngo mbabwire ko bagomba kumva ko nanjye ndimo tugomba kumva ko ari twe tugomba kugira uruhare mu kugira ngo Kiliziya cyangwa se Paruwase igire imibereho iboneye, imibereho myiza biturutse mu bikorwa n'ubushobozi bwa buri mukristu. Ntawe usiganije undi, ahubwo twese duhagurukiye rimwe twubake Kiliziya kandi tuzi ko ari twebwe bigomba guturukaho. Ubutumwa bwa kabiri rero ngiye gutanga nonaha ni ubutumwa ku bakristu bose, mpamagarira abakristu bose igikorwa turimo cyo kuvugurura Kiliziya. Cya mbere mbanza kuvuga nuko ngo mbanza kubashimira cyane kuko iyo tubabwiye barumva rwose bakagira uruhare rwabo mu buryo bugaragara, mu buryo bw'amafaranga ndetse nta nubwo ari n'uburyo bw'amafaranga gusa, hari n'abaza gutanga umuganda mu gikorwa cyo kubaka. Rero haraho cyavuye, hari naho kigeze. Ubu tugeze ku rwego rwo gusakara ku isakaro, tukaba rero amafaranga twabigeneye ntago yari yagerwaho neza, ariko twiyemeje ko tugiye gutangira muri uku kwezi kwa gatatu tugatangira gushyiraho igisenge ndetse n'amabati. Ibyo bikaba bisaba ubushobozi. Abakristu rero ndabashishikariza gukomeza kwiyumvamo icyo gikorwa, twumve ko ari icyacu, twumve ko ntawe tugomba gusiganya. Ndatekereza yuko twese nitubyumva kimwe tukabigira ibyacu, mu minsi itari mikeya tuzaba Kiliziya tugiye kuyitaha rwose. Kwizera kwanjye mu kwemera kwanjye ni uko mbyumva, dushyire hamwe hasigaye twubake Kiliziya yacu. Ubutumwa natanga muri aka kanya, ndabanza nshimira abakristu bitanga kugira ngo ubuzima bwa Paruwasi yacu bugende neza. Noneho nkabaha ubutumwa mbabwira ko Paruwasi yacu yubatse mu mujyi, nta sambi igira, mbona nta n'undi mutungo ifite. Umutungo ukomeye Paruwasi yacu ifite ni twebwe abakristu ba Paruwasi ya Mutagatifu Andereya i Gitarama. Kuko hari igihe uganira n'abantu bakakubwira bati iriya Kiliziya yanyu kugira ngo yuzure mufate
ideni muri banki nkeka paruwasi yacu nta kintu yagurisha ngo yishyure ni twebwe abakristo rero buri wese yumve ko kira gikorwa cy'inyubako ari icyacu nk'abakristo dushyireho imbaraga kandi buri yaho twakuye imana irahongera iyo twarambuye ibiganza dutanga ntago hasigara icyuho imana idushakira ikishyira hahandi twakuye mu kwizera rero dukomeze dusengere iki gikorwa twatangiye dushyire mu kwizera dutange tudahina intoki ubundi hasigaye kiriza yacu izuzura kandi tuzayitaha. Nongeye kubashimira mwe mwese mwaduteze yombi. Turashimira abakristo ba Paruwasi Saint André Gitarama mu mirimo barimo gukora mu kwiyubakira kiliziya. Padiri mukuru wayo Anatole Niyitanga hamwe n'abagize komisiyo y'abarayiki yemwe n'abagize komisiyo yo kwagura kiliziya bose turabashimye. Ikiganiro ubutumwa bw'abarayiki naho ubutaha. Nge wabateguriye iki uyu munsi nari Ernest Karinganire.